bébé. Oui. Vite. Ça va. Ça va. Comment tu as mis une aise Bébé, il y a des gens qui me parlent, oui. Oui, c'est ça. Je suis un peu plus de temps à faire abantu bose bambwira nabi nkabyumva ariko kuntondagira kunuka kunyita indaye hari ibintu bidashoboka pe bebe mbonye ukuri what is going on bebe njye ndi indaya njye mwibambazaho shiri urumva mu kanwa kanjye nkurusamo ijambo nk'iryo ngiryo none se Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Ok, je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Donc, ce n'est pas de moi. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis Bébé. Mbabarira umbwire kuko none nangi ibindi bibingeza ibaze kumvuye ku kazi nta n'ijambo namwe turavugana ugahita unyakiriza ibingibi ntabwo ndi kukubremenga ndabyumva ko nawe ariko wiriwe nyine ntabwo utoroheye mbese nagerageje kubiceceka inshuro nyinshi nkavuga ok nzajya nivugira ese uceceka gute ibintu bikubangamiye kuri uru rwego mbwira ndakwinginze mbabara umbwire ok ntabwo mba nshaka kugutera stress ariko this is too much bebe ikigo stressinga nange nuko ngo ntago kiba kinsize sibyo none se ngaho nawe mbabara umbwire niba umuntu ashobora kuza kano kanjye na mpuzi na n'ikibazo mfitanye nawe mama se ntago ari mama nakubwiye mugiye mama wenda ibitutsi bye nabyihangana ariko ndi mese shiri tuvugisha ukuri nimba atari mama ninde wundi muntu hano watinya urumva ninde wundi wowe murumuna wanjye pasi Basi se kubiziya nambwira nabi none se ninde watinya kugikinja kubwira n'ubundi ndabona ndashaka kumuvuga bebe ariko niba nashaka kumuvuga wowe nta nubwo umenya uwo ari we bebe hano mu rugo harimo abantu benshi turi benshi kandi nta wundi muntu watinyuka kugira ikintu akubwira Passera gukunda urabizi ntabwo yabitinyuka Passera nkunda nyine na mama nabyihanganira ibintu yambwira ariko abandi ntabwo nabyihanganira Ok reka nkwereke sibyo ibyo tuke no kubitindamo uwo ari we wese cyangwa umuntu uko bigomba gukemuka ndabizi ndaza kumenya uwo ari we nta n'ubwo biri mu mpande y'iminota ibiri kandi uwo ari we wese urambwiye unagwa mumenye Ok Bibi ikise Listen to me Ok menya ko uwo ari we wese uwo ari we wese iri joro birarabikemutse nanjye maze kubirambirwa pe nyihanganire untege amatwi uwo ari we wese ntitaye ku byo yakoze yaba ari byo byaba atari byo ntabwo ndi bunamubaze ngo what and what arahita asohoka mu rugo uwo ari we wese kuko ibintu birambirwa ntabwo nshaka kugusohora abantu iri joro sibyo ariko nanone mba kandi za mpuhwe zawe nyine nonese wowe sawe se bihera bakurira bakagutondagira oya kuba banyurira nyine baranyurira ariko nanone wowe wasohora umuntu uri nojoro ubu se wowe kagiye gutuma utara urari joro ryose utasinziriye umva ikintu ndi kukubwira icyo nshaka yagenda atagenda ibyo ntabwo bindeba icyo nshaka mubwira njye kure nituba tunari hano ajya menyize nanjye menyizanye nta muntu nari nagisanga mu bintu bye ngo mubwire nabi bebe listen ibi bintu nshobora kuba hari nanjye nabigenze mu gake nk'akabya cause nagerageje kubaha mama yageze kumutwaza gake kuko ntabwo nashakaga ko mbabare ibi bintu noza kubishyiramo mama wawe sinshaka na no kurwanganya ngaruka bagatana bya mama umwihorere ubwira abandi mama we ya rwose mba shitata erega n'ubundi amaherezo njye nawe tugomba kubana uko byagenda kose okay but not now babyishimiye batabyishimiye nyine ntabwo mama tumuhe igihe sibyo n'umuntu mukuru tumuhe igihe ariko abandi humura ndagusezeranya ko ibyo bintu rwose bigarara bikemutse sibyo nyine wowe umuganiriza ariko nigira ikindi kintu ukora
ibyo ngibyo nyemera tubishyire ku ruhande sibyo kamera asi meze ritese aso meze neza nange meze neza kandi aso wajya ngufite ibitotsi oya wari uri muryamye ntabwo nageze ngo nta muntu narurimo kumbe wari uhari ndi kureba ubwo se mama wari uhari ntawe nawe ndabona kuva naza ntawe ndabona ntamushakaga kugira ngo nk'amafaranga yo kugura ibikoresho byo gufura ntawumi ihari nta sabune ihari kandi mu gitondo nashaka ku buryo kambafurira ariyo makuvureri ntawumi ihari ntawomo yarashize ese ko kirindira ko ishira ubundi wagiye ubivuga kare bitarashira kubera ejo se wigeze umbona ntabwo naje nari najyanye umwana kwa muganga inzu yuko ndi bumubwira birangira nkaje rero wahamagaye sandi saka yabo cyangwa se ugahamagara na mama ukamubaza nageze ko mawe nabamubaza iki kuko wakagombye kuba ari wowe umuhamagariye ya nama interfite ntabwo nyine wamuhamagara ukamubaza ukamubwira kuko washaka gukorana bino bikoresho ubwo rero reka njye kwikopesha kwikopesha hano wikopesha muri uru rugo ndashaka kubirarana bangira kubirarana ku buryo wakwikopesha ubwo se gusa ndemvishe ko wikopesha wamubwira bangira ngo nshyire ibintu byanjye ku murongo ibintu byawe ku murongo ukajya kwikopesha nze mvuga ngo ngiye muri ibi ngibi hano kuza kubategereza mubyutse reka nkubwire rero niba ari icyo kwikopesha uri gutekereza bisi gukora uru rugo ibaze nawe nyine uvuga uvuye hano ugiye kwikopesha ubwo niba nshya gusa ubwo sandara mutse bibiri bamubwira ngo yame niba uyafite rero nta mafaranga mfite ntahibaze nta mafaranga mfite ariko ikintu cyo kwikopesha ngo ku buryo wabura ibihumbi bitanu nyakuye he nyakuye tegereza abamaze cyangwa se umuhamagare neza washaka umuhamagare isande mwarikire telefone yanjye yarapfuye wagujije se kuri MTN akaguza nka se nkani ukafite guzi ntago banguriza simukadi yanjye n'icyasha n'ibyo ushobora kumva ku ishuri none se ubundi wajya hano hirya kuri MTN byihure niba nta mafaranga ufite byihure ntayo nyine niyo mpamvu nabashaka nyine bategereze babanze baze wajya kwikopesha ubwo se ubwo wajya kwikopesha uvuga ngo iki ko bijyanye heza ubu mvuga yuko kwa sande naza ari buyabaye sande naza ari buyabaye none se barabaye yagutumye se si hano nkora zara ahandi baba bazi yuko nkora nose sande naza ari buyabaye yagutumye sande yabuze amafaranga ku buryo ujya kwikopesha babyumva abantu babyumva cyangwa ujye kubimfatira indi njyewe none hanyuma biriya bikuvure ntabwo nzabifura se kandi birasa nabi pe kandi ubwo ntabifuze mwarara muke nsohoke njye kukwikopeshereza ngewe none wagira ngo bigenze bite ngo basi mpamagarira sande ngaho nyumvira nk'uko uragira ngo mugenze tegereza nyine bari mbese wagira ngo mukore cy'ingenzi nta mayinite mfite nta mafaranga mfite urareba butije kuko si kuba bwije bivuze iki shana kuri ndagira ngo ntahe dore burije urihangana bategereje icyo uzafure ejo babyutse kandi bakagombye kubyuka basanga ndaje gufura nkajya no mu kandi kazi iyo ndiye kureba rero ntabwo nzi ko mukora mu kazi kanyu ni ukuri mbabarira basi si umuri gikora tanti mbabarira nakubwiye ko nta mafaranga mfite basi si nshaka telefone yishaka ubahamagare nta na nomero za sande mfite ndaziguha ndetse wajya ugahamagara mama ubundi ibintu ugahamagara asa n'umubwira ibintu byo gufura ariko mama adahaye mama wawe ndamutinya uramutinya hanyuma asa n'iyo udatinya se mama wavuga nabi mba numva ntamuvugisha sawa ibyo ni kazi kawe ntabwo kazari mugore kanshaka telefone yanjye nubwo yizimya noneho wowe bayakoherereza hano uyambikuriza hari ibibazo nta kibazo ujya ndubibabwira babwire nimero yanjye bashyireho ndayakubikuriza nyine reka nze umpe nomero ziwe genda nta kibazo noneho bayakoherereza
umeze ute sante misaba iminsi myinshi iminsi myinshi kabisa ah twari duherukanye kera nishimiye ko twongeye kubonana eh ariko ushobora gusa neza nkunda kubona uri professional kabisa urakoze cyane ni akazi kacu mu mabwiriza tuba dufite harimo no gusa neza imbere y'abakiriya kugura bizi neza ko biba ngombwa yuko uri buze gusohoka nyine ukabasanga aho bari mu ma office mu kazi kabo birumvikana ko abantu muhora kuri tega hanje ni era muri office yanjye ni mu rugo se gunakoreye mu rugo na niyo mpamvu akoresha kabisa ibaro uri mu bintu urakoze cyane wari umeze neza nari ndaho yego nari twari twavuze rero ko turi buze kuza kubasura nawe uri mu bantu twari dufite ku rutonde rw'abantu turi buze kuza kuba twageraho ngo turebe business ko ziri kugenda akazi kari kugenda gute duherukana nyine utubwira uti ngiye gushora imari hano twari tuvuze ngo reka turebe uko bimeze niyo mpamvu uri ngiye rero wavuze ngo reka nze nkwirebere bene ibyo byagendaga mu kazi biragenda yego nta kibazo byiza cyane natwe iyo dukoranye n'umuntu tukumva yuko ibyo turi gufatanyamo nawe biri kugenda kandi biri gukunda turabyishimira kuko tuhari kugira ngo tubafashe business zanyu zizamuke kandi kuzamuka kwawe ni nako kuzamuka kwacu birumvikana nibyo urumeze neza eh ndaho nta kibazo sandi ko mbona udahari nakamara ndi gukoraho nakomeze neza are you serious yego meze neza kubera igihe cyose oya nabibonye kuva nagera hano kuvaho twatangiriye kugana na munyuko utameze neza kandi birumvikana niba ari business tuje kugira ngo tuganire nazikoreze nagende neza n'ukuri buze kumeze neza nabibonye rero ntabwo meze neza katubanze tuvugana mu by'ukuri umeze neza meze neza reka mbe mfunze imashini gato munyarwanda yaravuze ngo ahari abagabo ntabwo bakwiye gupfa abandi ntabwo bikwiriye kuva igihe twaganiriye ijisho ryanjye ni rya mukuru ntabwo ryazindutse rirareba nabibonye kuva igihe twaganiriye ntabwo meze neza ikibazo ni iki kiri muri business ntabwo ibintu bimeze neza ikibazo kiriye mu by'ukuri kuko uko nkuzi n'imyaka tumaze dukorana ntabwo nzi isanzwe imeze gutyo nkuzi nk'umuntu ufite morale uhora iteka ryose nyine avuga kuri business uburyo ziri kugenda by the way n'igihe twakoranye cyose ntabwo wigeze uferinga ngo ube wajya hasi mu kazi n'ibindi nta na rimwe nigeze nk'ubona umeze uko ikibazo gihari ni iki okay nk'uko wari ubivuze business nta kibazo ufite yego iragenda mu by'ukuri uribuka nibyo twari twasize ubushize turi gukoraho gusa byabaye successful naragushimira kuko mwarafashije cyane yego ariko nk'umuntu uvuga mugenzi wanjye cyane cyane ko utari stranger to me tumaze igihe dukora nk'uko maje kubivuga afite ikibazo kindemereye uribuka ko nakubwiye ko mu girlfriend wanjye yaretse kujya hanze ahitamo kuguma inaha ngo ntagashaka kunseka ndabyibuka kandi mu by'ukuri kumukunda nanjye nari maje kumukunda pe ndamukunda kuburyo numva nta poroje mu mutwe wanjye atarimo yego dore turi kumva igihe kirekire ntabwo ari bya bindi byacira ishusho ya cyane rwose kuko muri no mu bantu nzi neza ko hano hanze dufite benshi bafatira urugero urakoze cyane ubwo rero akimara kugaruka n'ubundi yagiye mama hari ukuntu atari kumureba ijisho ryiza ntabwo yamwishimiye kwa umugabo makeya urabyuka ko nakubwiraga ko hari ukuntu amuzengereza ukuntu yego byose ndabyibuka ubwo rero yakomeje kumumerera nabi nubwo haza kuzamo undi mwana w'umukobwa witwa Mia ngo kera burya muze atarapfa imiryango yaricaye iraganira ngo bahana igihango bemeranya ko bazashyingirana imiryango yego ubwo rero mama kuri we ashaka ko nshyingirwa n'uwo mukobwa witwa Mia neza arambwira ati nta wundi mushaka ko muzashyingiranwa atari Mia koko se we nta kintu ashaka kumva nta n'ibyo ashaka kubona mbese we nta kintu tuvugana ni Mia atari Mia ntibikunda ubu Mia nawe angeza aha noneho kugezaho girlfriend wanjye aje arambwira ati tugomba kuva muri urugo ese kubera iki ati bibaze ko bashaka kukuroga
kibaze nimi ushaka kundoga niba mushaka kundoga kandi mama byo ntiyabikora ariko akubwira se cyane rwose ubu rero byancanze n'icyo ufata n'icyo ndeka niba mvubona mfite aga stress kandi mukasinga ku wigeze uganira na mama mama namukina namukina ko ndana kuko nanga ko yahita mumerera nabi niba nashaka kugenza gakeya njye ngo ndiye kubyuza mama yanasubira mu cyara ko yarantsembye ntabwo ufite ntacyo ushaka sande rero reka nkubwize ukuri ni ruko muzi ntabwo muzi igihe kinini ariko hari uburyo muziho ku mico ye ku myifatire n'ibindi ntabwo ari umuntu wabeshya icyo kintu ntabwo icyo ari ikintu yakubeshya byanze bikunze niba yarabikubwiye gutyo ashobora kuba afite amakuru utagomba gukerensa ikindi cya kabiri nibyo koko imiryango yacu turimo ababyeyi kera hari uko babanaga nuko basangiraga bakagabira n'inka n'ibindi bitandukanye bakanahanana n'ibihango cyo ndakemera ko cyabagaho ariko nanone muri iki gihe tugezemo ntabwo nibwira yuko ibyo ari ibintu ukwiriye kuba wavuga ngo ni ikintu uribuze gushyira imbere urabona hano hanze ingo buriya twabana muri business tugakorana nta kibazo twabana hanze y'akazi ntacyo bitwaye ariko buriya mu rugo nta muntu ukubakira business nagufasha tugakorana mu buzima bwo hanze tukabana tukabishuti tukanasangira ariko urugo ni wowe ubwawe n'uwo wahisemo cya mbere bihera kuri wowe ku mahitamo yawe ukavuga ngo njye mahitamo yanjye n'umutima wanjye nuko niba amahitamo yawe ari nere nta mpamvu n'imwe yuko uri buze kuvuga ngo ikintu ukwiriye kumenya no kuzirikana ni iki ngiki sante niba ukundana na Neri koko nawe akaba agukunda kandi koko imyaka mumaranye n'igihe mumaranye birabigaragaza kurikiza icyo umutima wakubwira ibya mama wibyitaho ntabwo mama azakubakira ayo ni amahitamo ye ni amahitamo y'ababyeyi bijyana n'igihe bari barimo n'ibyo bari bemeranyije ubungubu ugomba gukurikiza amahitamo yawe kurikira umutima wawe Imana Urakoze cyane. Twikomereze akazi. Yego. Reka dukomeze kumishinga n'ubundi. Nere warumpamagaye. Usiye nafashe umwanzuro. Umwanzuro w'iki? Usiye ngiye gukora. Ndashaka ko nshakira amakara. Amakara yo gucana se? Gaza yashize? Oya. Amakara bwo kwakira. Amakara amwe banywa mu bagorozi. Batanga mu bagorozi. Ya ndarukisha? Yego. Ndashakira iki? Ta. Niba ngomba kuguma hano ngomba no gushaka uburyo ki ndinda amasande kandi nanjye nkirinda niyo byansaba ko tuzajya turara tuyanyweye mu gitondo saa sita na nijoro icyo byansaba icyo ari cyo cyose ngomba kugikora ese ayo makara ushaka kugura nawe kuzajya munywa wowe na sande tane se sinumvaga amakara ararutsa ararutsa ariko anywa umuntu nyine wikekaho yuko bamuroze kugira ngo nyine arebe akose ku kimwe se ibintu ndi kuba muri kumva ari imikino tabarashaka kuroga sande akubaza muroga umwana yaruga umubyeyi yaruga umwana ta ngiye icyo nzi icyo nuko numvishe wa mukobwa mama yazanye bivuga ibindi ntango mbizi wa mukobwa ngo bashaka kumushingira se icyo nshaka wowe nshakira amakara ngiye nzajya nkoresha uburyo bwose mesandarara yanyweye hanyuma se neri mukobwa mwiza sande ibyo bintu mwabivuganyeho warabimubwiye naga byize nyine warabimubwiye yuko bashaka kumukora icyo kintu mbere yo kugura amakara ibyo bintu warabimubwiye nabimubwiye bigira brake none se wamubwiye yuko basi ugiye gushaka ubwirinzi arakubwira ngo yee ariko seta ibyo bintu numva sande yabyemera none uzabimuha ku ngufu usuriya n'umwana umubwira ngo humiriza nzashaka ikintu mubeshya nshobora kumubwira ati nayo mu nda nkamubwakiza asanzwe ararwara mu nda se kuburyo uzamuha amakara ngo ngaho ngo kubera urwaye mu nda ndabizi neza nago namuha ikintu ngacyange hanyuma uzamusobanurira ngo iki
Nata, none se buragira nkuri iki? Hanyuma ahubwo we natangira kugukeka yuko hari ibindi bintu urimo kumuha muri ayo makara. Ako tazagenda gute? Uzi kumva ari ibintu byoroshye? Erega neri uru rugo nurwo kugendamo gakeya, ntangara ibyo guhubuka ngo ngufashe umwanzuro wowe ubwawe. Wowe ufashe umwanzuro wafata umwanzuro mubi. Tawe reka nkubwire sibyo, we mfashe nzanira amakara. Ibindi byose. Hanyuma nyoko bukwe nayabona. Tana nuko bizaba bizikurusha. Iyo byansaba kuzajyamo ranyagendana mu mufuka ngende tayari ta. Ubu turega uziko turi gukinira ku buzima bwa Sande. Neri uru ni urugamba ndabizi, ariko ugomba kwitwara gakeye, ibintu ntabwo byoroshye. Sinzi ukuntu ndabigenza ariko ndatuma Sanda yanywa kandi atambaje ibibazo byinshi. Baramutse bakuvumbuye, none icyizere cyawe cyaba gitakaye. Ahubwo wowe dore ikintu nakubwira. Wowe kuva Sanda baramubwiye ko bashaka kumuroga, wowe ahubwo banza umuganiriza umubwire uti tugomba kwirinda. Sanda arankunda kandi aranyizeye. Ndabizi. Niyo mpamvu rero ndamusaba ikintu kimwe, niba atemera ko tuva muri ino nzu akaba adashaka ko nanagenda, azajya yemera anywa amakara mu gitondo saa sita na nijoro, ko nandi mahitamo mfite cyangwa nzajya nyamunywesha atanabizi. Ese ubundi kari nk'ibyo byose nuko ari kwa Sandi uriya mukecuru we, kuko k'ababyeyi bivanga mu buzima bw'abana babo, ubundi we yagiye umuntu mukuru yizirika mu rugo rw'umwana mpaka arashaka kubangiriza ubuzima. None inyumvira n'ibitekerezo ufite koko? Ubuzima se arabwangiza kangahe? Tawuza amagambo yari rwambwira. Ndabizi, rega nubwo mba ndi mu gikari ngiye mba mbyumva. Neri ibintu nibyo kugendamo gakeya, wowe genda ubanze ubwire Sandi ibintu bibiri cyangwa bitatu. Ntabwo Sande yanyu. Mubwire uti Sande dukeneye kuva muri uru rugo. Niba mama wawe yaranze kuruva. Ntashobora kuva mu rugo rwe. Yego, ndabyumva. Mama, nabwire mama wawe rero agende. Uguze ko icyo gihe nameze nk'uteranyije mama n'umwana. Wowe none se wabyo uzabyivangamo? Naje guteranya imiryango. Ndashaka ko nge na Sande tuguma, nayo kuna n'umwana ngo nshaka ko Sande ajyane ikibazo n'iwabo. Ibyo ndabyumva. Sande akunda mama we cyane. Aramukunda ariko ntabwo gutuma rero ashwana na mama wiwe, nanjye ubwanjye. Ntabwo naba mukunda kandi nshaka ashwana na mama. Mama Sande nta kibazo ngifitanye nawe. Nge icyo nshaka ni uko mbona amahoro muri runo rugo. Hanyuma se, ayo makara rero, kuyazana pe nayakuzane n'aharuguru ku isoko arahari. Nta kibazo, ibyo birahagije, we yanzanire ibindi ndirwano, tambabarira n'ukuri. Mbabarira ta. Mana, umunsi bagufashe kuko neri, wambabariye. Nta kibazo, wowe yanzanire. Ndayakuzanira ariko wirinde. Ariko n'uya, umbwire n'ugera hano kuri geti nzanyafa. Ndahita nkubipa ariko wirinde. Oya, nta kibazo ta. Gurambwira. Nta kibazo, ndahita nkubipa reka ngarukire. Sawa. Bye. Njewe. Niriwe yego makuru ni meza mutugendereye se amahoro ya namahoro makibazo sibakwishyuye se baranyishyuye ahubwo nakaje kubabayemo kaje kumbwira yuko mujya mukandiza mukandishinge mukavanga ibitagandi twebwe kandi kanyabishingu yaje abanza kuri jogora nabuze kuki naje ahangaha kuki nagiye ahandi mana we ketse niba byarabaye ntahari pe ni ukuri naho buri kanyabishingu yaje hano niyo ntahari aribwiriza nkasanga wenda ibintu bibora yabijyanye bitabura wenda yabishyizemo kandi nta nubwo dukunze kubishyira mu mufuka ibintu bitabora we urumva kuba bambwiye ko nyine ari ahangaha ubwo nahangaha wenda ni ikibazo cyabayemo ariko ntabwo ngiye nabimenye pe kuko iyo nza kubimenya mba narabikoze narabigize ikintu mbikoraho aho kumva nawe ko ari ikibazo urumva nyine ni ikibazo ariko ngiye kubyitaho humura ndabikurikira urumva gufata ibintu ukavanga ibibora n'ibitabora ni ukujya mushaka ubundi mushaka ntabwo mushaka ikintu kimwe mukujya mugisha mu bintu mushaka nk'ibintu bingahe ugafata ibitabora ukabishyiramo ibibora ukabishyiramo
ukabishira ahandi. Urumva ibyo byo ni ikibazo pe. Ni ikibazo kandi nanjye ndabizi. Ngiye kubyitaho. Ariko n'ubundi usibye nibyo ngibyo. Mujye munagerageza mugire. Ibishingwe mperutse no kuza aha ngaha ibi bibazo gutwara ibishingwe. Ibibazo. Byabaye byinshi se? Ntabwo byabaye byinshi aho kubitwara. Naraje mpamasanga nyine abana b'abakobwa nyine ibibazo kubitwara. Ubwo baraburana n'iki? Bakubwiye nabi se? Mwabona nabwo wambwiye nabwo ubwabo babwiranye nabi. Kugira ngo bitware nyine byari. Nta nubwo nahise mbitwara. Bambwiye ko ngomba gusubirayo nyine nkagira. Ese ku kibanza yuko bitwara kandi twara mabuja yarakwishyuye? Oya bo ntabwo banze ko mbitwara bwo bo barasiganaga. Ngo ni wowe ni wowe ni wowe urumva nyine kandi imodoka yari iri inyuma bashaka kubitwara. Mana yanjye. Hari abakobwa rero nabo iyo bari hano bonyine nyine urumva ntabwo bumvikana bariya. Oya barabo ni abakobwa bose bafite amaraso ashyushye nyine baba wumva niba umwe avuze aramutegetse. Urumva nyine. Nyine bariya abakobwa nabo ariko ngiye kubyitaho humura icyo kibazo ntabwo icyo kibazo cyabayeho ntabwo kizongera kubaho pe kandi ndabikwijeje niba waranaje abo bakobwa bakakubwira nabi wihangane ubwo nyine nta kundi gusa ariko namwe mutinda kubitwara dutsinda si kuwa kane se nese ibishingwe bimaze icyo biba uzi ko hari igihe naje hano ngiye kureba mu gikari nkasanga mva imibira tuma incisha izagize kubera byabaye byinshi. Oya uriya munsi nari nohereje bari abahungu baza kubitwara. Nabwiye ati banyurano babirebe ngewe hari ahandi nari ngiye kumanza kunyura. Ubu ngubu ubwo manza baragiye bakamanza bakinyurira ahandi bakagira hano nyuma ariko ni kuwa kane n'ubundi. Ubu uzanababwire mu gihe nta nafa hari igihe mabuja abika fagitire twishyuriyeho simenya ahantu yayibitse. Noneho bari abahungu bawe bararushye. Kubitwara nta fagitire namweretse yuko kwezi biba ari ibibazo urumva wowe ahubwo nubohereza uzajya ubabwira ati kiriya gipangu nta kibazo baba banyishyuye mugende mubitware nta kibazo erega baba bari mu kazi nyine baba bari mu kazi birumvikana ariko hari igihe baza nanjye nkajya gucukumbura ndereza fagitire nayibura bikaba ibibazo ugasanga ntibabitwaye kandi byari ngombwa kubitwara imvura ikabinyagira ikagira gute muzajye mugerageza rero ubabwire yuko kino gipangu nta kibazo kiba gifite kandi ubwo nanjye iryo kosa ryabayeho ngiye kurikosora ntugire ikibazo ahubwo wamenye yuko mugomba kujya muvangura ibyo ngibyo nabyumvise rwose ngiye kubikosora humura icyo kibazo cyabaye ntabwo kizongera kuba kandi ndabikwijeje kandi nawe icyo nkusaba wumva bareba ari abahungu bawe bazajya baza bahita bantwara bazajya baza sawa rero ngaho ugira akazi keza sawa akoze sawa tugiye kwikosora sawa sawa seviki yeze imodoka y'abandi ko ndeba utayogeje neza nayikubye ubuze neza nkarenza shaka wowe sinzi ibyawe oya mbaga nahise kucanga ntuba uri kwireba se ngo ndebera nk'ahantu uba wogereje imodoka ukuntu haba haza none naje kuyogereza he hano habaga ikinamba ntisaba ikinamba wajya ubanza ukanakubura hano nyine ukabona kuyoza neza ni uko weho ngewe nshize kuba nshinzwe ibyo mu gikari no guteka no kugira gute nzajya nza no koza munsi y'imodoka yawe none umuntu w'umugabo akubure uhari ndi umugabo uri umugabo wanjye se oya umugabo wawe ariko ndi umugabo ibaze agize umuntu mbona ni kukubura hano sawa rero ni akazi kawe ahubwo reka mubaze iki muri iki gipangu nsigaye numva abantu bari kujujura ishari ryano umushiha mabuja ari kuvuga nabi ni iki kibazo cyabaye mu gipangu mabuja wacu se ese muramugendera mu buzima byo niba mureba nashaka agira umushiha sibyo wowe birakureba ubwo ni ukumugendera mu buzima ese uri murawura bazanga mabuja ngo umushiha ikintu cyakuzanye hano ntukizi wowe ndakizi ni akazi ariko none kubona mabuja ari kuvuga nabi buri munsi wazamubajije ko akunyuraho buri munsi wazamubajije nubwo umukanya agiye kunyura hano mubaze uti mabuja kuki usigaye ugira umushiha bimeze bibi oya ariko kuba nkubajije nawe si n'ikosa ese njye urambaza ngo mbigenze umbwire ariko mbabarira pe hano mba naraje nje kwipagasiriza ngo mbone imibereho ntawe waje uje gupagasa cyangwa ibyo ntabwo ngiye bindeba oya ariko natwe biratubirireba nizi ntabwo tuba mu gipangu kimwe tuba mu gipangu kimwe ariko ubuzima bwabo ntabwo dukwiye kubwinjiramo cyane oya mutwebwe rega turi abakozi oya ndabizi turi abakozi none ariko se none ngaho rero bari kujujura
bari kutukana mu gitondo saa sita nimugoroba umuntu yamenya n'amakuru nkaho tukamenya niba tuzahembwa cyangwa tutazahembwa. Niba warabyumvise se wumvise ari gutukana nande na Sandra ese ko ari umuhungu we yaburi amuhoreye wenda nibyo yamubazaga abakobwa hano niepu umuhungu we rero ujye ureba ibyo ureba wa muhungu ubuzima bw'abandi ubuzima bw'abandi nugumeza kubugendamo bazakwirukana utanateye kabiri kugendamo nese urashaka iki uya nese isi tubamo iki gipangu twese tukibamo nese nk'ubu reba nk'ubu nyuze ku baturanyi hano hepfo ugasanga bari kuvuga mu gipangu cyacu ugasanga bari kuvuga mabusha nese ubwo byagushimisha bambaje zigo ni ibiki guca navuga ngo iki reka reka nkubwire Vicky sibyo ibera muri uru rugo cyose ntabwo ariko umuntu yagenda bivuga hari ibyo twumva hari n'ibyo tutakumva kandi ngiye ibyo bavuga byose ibyo ntabwo bindeba ikizima ni uko ukwezi kwanjye gupfa bakampemba nawe kugapfa bakaguhemba tukiciraho oyada twanabikurikirana uzi urenda wowe ushinzwe iki muri uru rugo ku buryo wajya gukurikirana amabanga yawe oya ni kwibariza rega ni kwibariza ngo tumenye tube mu gipangu uca ibintu tuzi ibyo ngewe ntabwo bindeba ikintu cyanzanye hano ni ugukora akazi iyo maze gukora akazi ndagenda by'abasigaramo bakabisigaramo ntabwo biba bindeba nawe ndi kubona ugoranye rero kandi nawe ikintu ushinzwe hano koza imodoka ya Sande agasangisa neza ubundi cyo koza imodoka yo reba banaye kubisa cyangwa umeze neza none ubwo bwambo urimo kuzana n'ubu oya ni ukumuba ahantu kugira ngo umenye ukuntu biri kugenda shaka kwereka ngo mbwire n'ugomeza ubwo bugambo bwawe umeze nk'ubw'abagore ariko nane umuntu wowe reka nkubwire umuntu umugabo mwise umugore ko nandi umugore ahubwo si ubwo kugize imana ukabimbaza wibaje nk'umwana wawe siko bahita bawe bakwirukana urashaka kwinjira mu buzima bw'umuntu ese wabonye mabuja ari umuntu wo kwinjirira gutyo gusa ntabwo wabona umunyu uburyo agira amahane nanje mpamvu rero mbikubajije ni ko mwisanzuraho kandi nawe wambaza icyo uri kubona kitari kugenda nkagusobanurira njyewe iyo nsanze bari gutongana ikintu nkora ni iki nkanigendera nkigira muri gahunda zanjye zo mu gikari nkateka nkakora amasuku ubundi namara kubategurira ameza nkasubira ahandeba nkakora ibindeba ibitandeba wapi nanjye mba mbyumva ariko ninjiye mu buzima bw'abantu wapi nyine kubyumva nanjye erega kubimenya nagakuvuga ngo ndagenda mbivuge bijyane mbishyire ku karubanda ni ukubimenya kugira ngo nanjye nicere mbizi hagire ikiba kikazaba mbizi wa muhungu we waretse tukikorera akazi ariko katuzanye ibindi tukabyihorera ewe tane we wabyihoreye koko ewe wabyihoreye ubwo nyine urananiye nyine wabyihoreye byihorere reka Je mu kazi kawe nanjye nkaguma hano nirebera imodoka y'umugaga wanje sawa rero karibu Yabizi byari match y'amavubi yakinaga na Nigeria twagiye kureba umupira birangira dutsinze nubwo wenda tutakomeje ariko iya match yanshimisha ko nanababaye ariko maze kugira ngo utsinde ikipe nka Nigeria uyitsindire iwabo warananiwe Libya mu Rwanda none hibaze ko Libya twayinaniwe hano yadutsindiye Bene yatsinze Libya hano Bene yarahavuye oya banganyije ahubwo banganyije eh nicyo buriya nicyo twazize iyo Libya tugira muri kikabona igitego ubundi twirangayeho ku mukino wa Libya buriya nicyo Uganda turusha ntawemerwa gutsindirwa mu rugo ubundi biriya bintu ubundi hari babajama ba Ruvugiro muri Afrika bavugaga ko iriya stade nta muntu urayitsindiraho amavubi batarayitsindirwaho na rimwe nicyo kizere twari dufite amanota 8 twagize ni menshi mu gihe twakaye twikarifiye ariko twakoze iriya yo gutakariza mu rugo ari amanota uzi ko banza twaherwaga 2004 ariko nyine nakundi ubwo reka dutegereze ibya wa mupasiteri bwa buhanuzi
nuko amavubi ibyo ariyo ampaste n'ubusanzwe n'ibyo yahanuzi ntabwo mane ari ukuntu barabajama badufatiraho free urumva noneho abanyarwanda kwivuza nuko kuva ryari yoboye itsinda tukira abambere kuva ryari kuva ryari imana yavuze amavubi umva n'amavubi nuko bumeze neza ariko shameze neza nta kibazo akazi biragenda Senerine usiga ugenda buri munsi ugenda wabonye akazi ku buryo wagenda buri munsi oya nagaragaza muri rurugo mbamara ariko nuko hari ibintu mba nagiye gushaka ngo ubuhari maze n'ibiryo byakumanywa ntangukirya hano oke ntago mbamare impamvu hari ibyangombwa mba nagiye gushaka ibyangombwa bikamara umunsi wose umunsi wose ubwo tuvuge yuko haba hari umurongo w'ubwo wagiye gushakira ibyangombwa nukuri ibyangombwa ubu nibyo nsigaye nerwa nirukanka cyane ari ibyishimo ufite muri iyi minsi ntango biri gusa oya nukuri nuko mba nishimye ariko nta kindi kibyishimo ibyishimo bikuye he iminsi ngahe n'ukuntu wabaga umeze mu maso uri umwijima noneho ukuntu usigaye umeze umva usigaye uri igitoma tuwa mugane wa yandirimbo tanto nawe nabikabya ariko nyine ni ibintu ndi gushaka rena minsi ese byangombwa bikamara nyine umunsi wose ejo ugasubira ejo bundi ugasubirayo aha mbese nibyo nyine cyane ari hari ikintu ari kumpesha oya nagira ndi oya kirahari kandi ndi kubibona no ku maso yawe maze buri umuntu ambeshya mba mureba ta ni ukuri oke ntabwo mbwira ibintu byose ariko nanone nukuri ntabwo mubeshye none se ntituri inshuti njye nawe cyane hari ikintu wari wambwira ngo wumve nakivuze nta na kimwe singira ibanga cyane nonese ikintu gituma utari kumbwira aha kuba wagiye ni ikipuku tante rero nukuri buri kintu n'igihe cyacyo buri gihe n'ikigera nzakubwira rwose mbabwira ugira amatsiko uyu ni wo mwanya tuba tubonye buse uragira ngo niba mabuja atari hano nk'ubu tukaba turi kumwe nge nawe nta nubwo wanambwira ejo n'ejo bundi rega tuzaba tutari kumwe wabonye mbanirirwa mu gikari nawe yari hano uko mbizi wibubu utajya uvuga anadusanganye none yanahita twivugana taramubwijwe rero ntabwo upinyirirwa hano wabonye akazi ze nta n'akazi nabonye ariko nanone urabizi ibibazo nahoraga hano ndabizi nacaga hano ukoze iki nakora iki ukoze iki narya urariye najya muri ture tugiye muri tuwarete ndabizi pe numvaga ngiye kuzasara mwese kugendagenda gutya hari umuntu wo muri urugo basi ubizi ahantu ndi sandara hazi sandara hazi nagiye gucumbika ndahajya mu gitondo nkataha nimugoroba si ubwo ni umuntu wo gucumbika aho kugira nzasahirire hano numvaga ngiye gusara pe mubwije ukuri gucumbika ugeze aho ujya gucumbika neza tutambara iki mbwira ngume hano mama sanda azagerwa nyurira n'uriya mukobwa ngo ni miya uyu munsi wabonye akanya waruhura ushobora gusanga wenda mu minsi iri imbere utazasanga ahanongeye nagiye ahandi hantu hano hari ibindi bikorwa bihari cyangwa se hasigaye hama amafaranga ntabwo igihe cyose cyitwa bizinesi ucyumva kubi ariko ndahari kugira ngo dufatikanye ahubwo ukimbwira bimeze bite hari girlfriend wawe mu rugo ho nagize ngo uri kumbaza iby'akazi ibya girlfriend wanjye rero ntabwo biratungana neza nk'uko mbyifuza yego sitesi iracyari yose mukecuru aracyamumerera nabi yego ni byinshi birumvikana ariko byanze bikunze uko byasa kose mani ibibazo duhura nabyo nk'umuntu w'umugabo ugomba gushaka igisubizo nize ntashidikanya ko bizakunda kandi nkunda kukubwira ko ntago hari abagabo hapfa abandi nzaba mpari anytime iyo bitaba kuvuga ngo ni nini nkunda kuri uru rugero ntabwo nareba sinzi maje kubona ko ibintu byo gutereta biriya bitoroshye mani ni stress iyo utagize ni stress umugafuni mubi cyangwa umugore mubi hazamo uza ahantu bigoranira se natwe nubwo tuvuga gutyo unyine uravuga uti biragoye ni stress ni imvune ariko
biba ari ngombwa mani ni ngombwa kubikora tu wowe kudatereta n'uro timereye neza ndaha we ntabwo ngicuza kuko nari n'umwana mwiza pe oya urumva kano kanya wowe ibyo ngibyo bigucamo ngenza bicaho imisi irimbere kuko ndabizi neza ko nta gushobora kugera ku ntsinzi utabanje guhangana no guhatana yego kandi iyo ntsinzi burya ni iryo ntabwo bya kwitwa ko watsinzi utarwanya nawe birumvikana gusa nuko nagize amahirwe nkagira umukobwa w'imfura yego gane n'umwana mwiza aramfasha andwanira arakumva nicyo kintu namukundi intambara zose yirirwamo mu rugo mama mumerera nabi ngaho runaka ngaho nde ariko we ndaza nkaza ari kunsekera ni gake cyane ubona ko byamuteye ikibazo haba hari uburyo upanga kuzabisohokamo bino bintu oya bigomba gukemuka bigomba gukemuka ku neza no ku nabi oya ku nabi yo nubwo uzaga igisubizo byanze bikunze ariko kitari buzemo nanone indi nabi yayo ahubwo se wacanye televiziyo tukirebera match nta kibazo kanze nyishyireho tunarebe dore wa mugani n'amasaha ari magenda barabitse kubera abakozi ndakubuze sha urumva se nyine hari igihe bisibuga ugasanga hari ibyahindutse fakuza natwirebere match za na telecommande twirebere match yego hanyuma se cimye uwo wagiye hari umuntu wahangaho ubizi ntugire ikibazo n'ubundi baba bazi ko nagiye gushaka ibyangombwa kuko barashaka n'ubwo kungenda rero kutirirwa hano ni amahirwe yabo mama sandra arabizi y'ukugenda aha bumva se abatabizi abizi byaba kandi abaye atanabizi yanabyishimira kuba atambona kuko mbona iyo mbonye wagira ngo isi yiwe mba nyihinduye oya ntacyo abaye abizi yuko uba wagiye gushigura ibyo byangombwa nubwo atariho uba wagiye byaba ariyo mahirwe kuko n'ubundi ntanga kwifuza muri uru rugo nanone gusa nyine mba nagiye ahantu ha mamahoro pe ego hari irungu ariko nanone mabonera amahoro mbonera gutuza hano numvaga ngiye kuzasarata numvaga rimwe umunsi umwe bizajagura nkafata ibikapu byanjye nkagendana n'umuntu mbwiye mana bibaho ariko nyine nta kundi gusa nibaho wagiye haguhesheje amahoro buri icya mbere ni amahoro kandi amahoro nawe mu mutima kandi amahoro ni twe tugomba kuyishakamo nta wundi muntu uzagushakira amahoro wo ku ruhande nibaho wagiye utuje ari amahoro umukunzi wawe akaba ahazi it's okay nanjye nicyo nari ngamije kandi ikintu nari nkeneye umwanya wanjye njyenyine kwitekerezaho sande yari akeneye kuba njye nawe twaganira hano urabizi kuganira ni ikibazo ukicara mera akabaraje mama ataza miyu akaza rero numvaga ni ukuri wenda ngira kwihangana kwihangana kwanjye kwari gutangiye gushira gusa icyo nzi cyo ibingibi rero bizageraho birangire bizarangira ariko bizagorana gusa nanjye ndishimye kuba amenye byibura ahantu uba n'ubwo nyine ntahazi ntarahagera ariko humura meze neza mba meze neza nta kibazo ubwo umeze neza nta kibazo warahunze induru yanga ariko uzi yuko erega nanjye byari bitangiye no kongerera ingaruka ntazahara amasandi ntabwo yoroshye ntabwo yoroshye ariko ku rundi ruhande ndabizi ko nta kibazo aba yifuriza umwana we byose ari byiza bayishakira gusa icyo nzi kibi byose bizarangira wowe uturije hariya amenye yuko wagiye mu byangombwa rega hari n'igihe azava muri uru rugo none se undi azarugumamo maybe ni ugutegereza ndetse ko nanone utarumusoramo ntabwo warumusohoramo wabikora n'ubundi yaba ari uwibwiriza kugenda aba yaragiye atababangamiye abana ariko ubwo igihe kizagera niba ari wowe warumuteje ibibazo n'ubundi azabona yuko wigendera hari igihe uzasanga yanagiye atagihari ntaka tubitegereze nyine gusa niba umeze neza imana ishimwe nanjye nibyo mba nkwifuriza iyo nje hano sinkubone mba numva mpangayitse mva ariko byibura ubwo mbonye useka ni ukuri nanjye ndishimye pe nanjye ndishimye cyane cyane ubyumve kandi bimvuye ku mutima